ni ikiganiro tugiye kugirana rero n'umugabo bita Siyaji. Ni ikiganiro turi buze kuvuga ku gitaramo cya The Ben na Bruce Melody. Ni ikiganiro turi buvuge ku ifungwa ry'umugabo bita ry'umujene witwa Tayikundi Ndahiro, umunyamakuru wa TV na Radio 10. Ese burya aracyabaho? Yaracyabaho. Nzi ko asigaye ikora turiya tuntu nyine atakira umunyamakuru w'abari ahubwo asigaye yigenga ku giti cye. Oya, aracyakora rwose, aracyabikora. Akaba afite na channel, harya channel ye yitwa ngo iki? Icyo nzi ko akoraga content bita ngo ni one on one. Sibyo se? One on one. Ntabwo ariko nzi content na ko channel yiwe yitwa ubwo se Tayikundi ibintu. Tayikundi Ndahiro. Umeze ute? Ese neza kabisa neza. Ni ikihe kintu ushima Imana tari kumwe tutangiye? Ndi gushima Imana cya danje cya mbere. Nuko umwaka ushize. Ewana. Yanyeretsemo ibintu byiza gusa, yampereyemo umugisha. Ewana. Nkaba nzi neza ko n'uyu nguyu tugiyemo izakomeza kumba hafi kamenyera buri kimwe cyose nkeneye kandi kakimera ku gihe. Ni iyihe ntego ufite wumva uyu mwaka uzarangira wigezeho? Uzi intego mfite? Ni intego ikomeye cyane. Ni umwaka ngomba kubonamo amafaranga, gushakamo amafaranga. Iyo niyo ntego, gushaka amafaranga kandi nkayabona. Noneho bizaba ku itegeko. Ubu umuntu yahita yibaza ati se indi myaka yo yashize ntabwo washakaga amafaranga, warayihoreraga? Narayashakaga ariko nkayashaka atari intego tu. Ntabwo byabaga ari iyo ntego nyamukuru. Intego zabaga ari nyinshi muri zo rero zagiye zijya ku murongo. Ubu ngubu intego y'uyu mwaka ni ugushaka amafaranga. Ibindi byose biza bikurikiye amafaranga. Amafaranga niyo azabanza. Ni ikihe kintu wicuza umwaka ushize utakoze? Ikintu nicuza umwaka washize ntakoze, ni chance nagiye mbona ewana. Ni amahirwe nagiye mbona yo kubona amafaranga, ariko amahirwe sinyakoresha uko nyabonye. Bivuze ngo amahirwe yateraga inyoni. Nayateraga inyoni nabonaga. Ariko uyu mwaka wenda tekereza nashidikanya ko amahirwe nzabona nzayabyaza umusaruro. Ikaze rero mu kiganiro. Ni ikiganiro twifuza ko muri buze gukurikirana mukakirangiza. Ni ikiganiro cyiza tubazaniye amakuru menshi mutamenye, ibintu byinshi byihishe inyuma y'igitaramo cya The Ben, amarira menshi The Ben akomeje kugenda arira, ndetse n'ibisubizo byinshi ubwo nakumvisha umufana wa Melody. Umufana Melody ibyo twagaze n'ubizi kuba The Ben yagera imbere y'abafana bakamuririmbira akarira amarira y'ibyishimo. Ayo ngayo nanjye nari nkubajije ngo arizwa n'iki? Nicyo cyamurizaga, icyo nabazaga. Uri umuntu wa hafi ukurikirana ibintu by'umuziki nyarwanda. Igitaramo wakibonye ute? Igitaramo nakibonye neza, cyari cyiza pe. Cyari cyiza kuko wabonye ko wamaye link yo kwinjira, siwe wameye amayitike. Naguhaye tike bari batugeneye. Naguhaye tike nk'umwinfluencer, ariko urambwira uti kubona gatike abari hamana ntabwo naba mpari. Niwo nambwira uti wanyoherejeho nka 5 haza gutega kamoto. Oya, njye nta n'ikibazo cy'itike nari mfite. Ahubwo nuko nari mfite ibintu byinshi nari ndi kwita mu kanya gato. Rero mbona kujya mu gitaramo byonyine. N'ubundi cyari kiri live tu, bari bagistreaminze kukireba, ntabwo byari ibintu bya danger man. Wakibonye aho wari wicaye? Danger ni nice nagikurikiranye kandi cyose. Mu ncamake wabonye ari igitaramo cyagenze gite? Igitaramo se? Igitaramo cyari kiryoshye bya danger, ariko bimwe binarenzeho kubitekereza. Kuko impamvu mubwira gutya, uko twe twabiganirira ubushize twari tuzi ko ari nka kumwe APR ijya gukina na Rayon Sport. Niko twese tuzi ko ari yari nka match, twese tuzi ko ari nka match, ari competition, ariko ntabwo byari competition to. Twasanze atari competition, twasanze ahubwo ari igitaramo cyo gususurutsa, cyo gutangira umwaka, cyo gususurutsa abanyarwanda. Hagati ubwo tugiye kugenda duhera hejuru gake tugenda tujya ku bintu binini byagiye biba. Ni igitaramo cyatangiye abantu ubona ari benshi bari kugenda bitabira, ariko ugasanga abantu benshi ku bwinshi barimo baragenda ari abafana ba Bruce Melody. Nawe niko wabibonye? Oya, sinibaza kuko abafana benshi binjiraga ntago babaga banditseho baje gufana.
sibyo se Mm. ntago bari abenshi byari byanditseho ufite akadarapo, ufite umwenda, ufite ubwo hari ababaga bashushanyijeho gutya reka bishyizeho akantu ka tayiga. ni nka kwa kundi n'ibyo nakubwaga bari bashatse kubigira ngo bimwe bya peri na Rayon. Uzareba iteka ryose iyo aperi igiye gukina na Rayon ntacyo abareba batagenda, ni ibintu byose baba bifite. Ahubwo ku ikubitiro bakigera mu kibuga bajya gutangira match igitego cyaba bakibatsinze kare. Ndagira ngo amarangamutima yawe ntazi kugutwara. Ntaga amarangamutima usange biriya nyine n'ugufana. Biriya hari ukuntu abafana nyine bagira izabo. Uko ufana siko mfana. Sibyo se? Nawe uri umufana cyangwa uri umusesenguzi? Nge ndi umusesenguzi nawe ndi umwinfluencer. None ko navuze ngo The Ben ngo yarize ugatangira gusa nk'urakaye nibajijwe ngo arijijwe n'iki. Nicyo nasobanuje ntabwo nageze ndakazwa nuko yarize. Ariko The Ben ariko nubwo nanone hari mfite impamvu zishobora gutuma wenda ndakara nta wamenya. Nshobora kwibaza umuntu w'umugabo wundi arira ati ibyishimo byawe kubita urira uturi umuntu w'umugabo. Sekamayo emosiyo oya. Emosiyo ni iz'abagore nta umuntu wese utekereza neza cyangwa umuntu ufite ubuziranenge, ubuse umuntu agira ubuziranenge afite ubuzima buzira umuze agira amarangamutima yaba meza cyangwa mabi mu gihe gikwiye. Ubwo rero na The Ben ni uko byagenze, ariko nk'abantu twagiye dukurikirana hafi igitaramo cya The Ben ngo The Ben niwe muntu waririmbye nyuma y'abandi bose nka nyiri igitaramo. Sibyo se? Ni iyihe shusho wabonye ku rubyiniro rw'abahanzi babanje? Ubwo ndavuga Bruce Melody ataraza na The Ben ataraza. Haririmbye ba Diezdora, haririmbye ba Gisa Kinganzo, Binovio yaririmbye performance. Wababonye ute? Nta kibazo kinini kirimo, ariko nanone nta kirimo kindi cya danje. Nta kibazo kirimo, nta n'icya danje kirimo, baraho nyine. Bari gushaka kuzamuka tu. Bari gushaka kuzamuka kandi bagatangira gutigitira heza. Buryo umuntu utangira gutigita stage nka Benovia niba ari Benovia agatangirira hariya kuri concert ya The Ben, birashoboka cyane. Twabonye yamanuka ariho yaziye, ariho yamenyekaniye. Bagisa Kinganzo ni backup nanone, urumva comeback bari kugenda bakora. Nabo ndumva nta bintu byinshi baranabavugaho kabisa. Sound y'u Rwanda, ubwo ndavuga mu bijyanye na sonorisation cyangwa se umuziki w'u Rwanda ku bijyanye na live, wabubonye ku ruhe rwego? Birakomeye cyane ariko ntabwo ngaruka ku baririmbyi, ndagaruka ku bacuranzi. Abacuranzi bari fresh cyane. Symphony ewana ni gutya. Symphony bararinze bro. Ugereranyije na Nigeria cyangwa wenda na Tanzania, wabumvisha ute? Bari ku rwego rwiza mani, turi ku rwego rwiza pe, so kukubeshya. Abanyarwanda kuri live bari ku rwego rwiza ewana. Rira shuri ryazigiye rya hano hepfo Kabgayi, ryazigiye rira shuri ry'umuziki ryahoze ku Nyundo kabisa. Ari tipe benshi usanga ariho banyuze, ariko baraguha live, baraguha umuziki uryoshye, uyunguruye, umeze neza kabisa. Araho nta kintu narenzaho to. Twagiye twihuse cyane, twabonye Bruce Melody mu ndirimbo za mbere yagiye aririmba, yaririmbye yitwaye gute kuri stage mbese? Tsa nk'uduta ubusesenguzi ukuntu wabonye Melody. Yaririmbye neza nk'umusitari, sibyo? Aririmba ariko simbizi wenda uko yari yabipanze, ariko yaririmbye indirimbo nyinshi bigira atangira gusarara akantu katumvikanye neza mu matwi y'abantu y'abafana be. Yatangiye neza bya hatari, araririmba neza, ari mu mwanya munini atangira gusarara. Niko kantu nabonye kuri Bruce Melody nyine kabashije gusa nk'akagenda kagoranamo kuririmba. Ikindi kintu wenda ntabwo cyo nagisobanukirwa mvuge ngo ni cyiza cyane kibi, uburyo kugira ngo umuhanzi arimbe babanza gukina playback kugira ngo babanze bashaka amanota y'indirimbo. Ntabwo yari fresh, muri macuranenga abakoze ibintu byo guplayinga indirimbo, guplayinga playback ngo kugira ngo bashaka amanota. Sinzi nari ubuswa cyangwa ari ubuhanga, nta nubwo nabisobanukiwe, ariko wenda bifite igisobanuro. Yabura bifite igisobanuro ngiye nazi, wenda nzakimenya ninyimenya nzakibabwira. Aho karakanabanaga katari fresh kubanza gukina playback kugira ngo abacuranzi bumva amanota y'indirimbo yawe ushaka kuririmbira. Ntabwo ari fresh.
ni ikihe kintu wabonye kidasanzwe Bruce Melody yakoze kigatuma yikururira abafana ku buryo na The Ben yatangiye kuririmba abafana bakigendera? ntabwo bigeze bigendera bro, ntabwo bigeze bigendera. nyine ndakubwira ikintu kidasanzwe Bruce Melody yakoze ntacyo, kuko abantu bagiye kandi n'impamvu bagiye n'abafana be nyine bagiye, kuko na The Ben yabanza mbere abe bari kwigendera wenda batashakaga melody. Si ikintu cyumvikana se. Ntago abafana rero ba The Ben bagiye, hagiye aba Bruce Melody kuko yari amaze kuririmba. aba The Ben barasigara ko bashakaga kureba muziki, sibyo? oya nta nubwo bagiye kubera impamvu yuko badashaka The Ben, ahubwo bagiye kubera ko hari hashize iminsi iminsi mikuru abantu bari bananiwe, kandi The Ben yaririmbye mu masaha akuze, mu masaha asatira hafi mu gitondo. urumva ko yari amasaha akuze, abantu bahagaze bategereje, abafite rero abumvaga bananiwe bahise bitahira. Yego, nabyo birashoboka nyine ko bari bananiwe tu. Urumva ari amasaha ya saa 9 n'amasaha sinzi, n'amasaha y'umurengera tu, n'amasaha y'umurengera batinze mu kuntu nako ndakarugina kaba kagomba gukosorwa. Nkibaza ngo yaba atari abastari bakoresheje ira concert cyari ikindi kintu cyabaye, simamye ko hari umuntu wari gusigaramo wari kugeza ari amasaha. Icyo nyine kikwereka umustari cyari cyo tu. Nicyo kikwereka umustari cyari cyo. Ubushize tuza waravuze uti buriya ngewe nshatse collabo n'umuntu bita Jose Chameleone ngo nayibona. Tubwire waca muzihe nzira? Ariko Jose Chameleone wamubona ko collabo nari bicyambere n'amafaranga bro. Ninde so gutabona biciye muzihe nzira? Nyine inzira z'umuziki to, mu nzira za nyine sobanurira mu ruganda rwa muzika. Nk'umuntu ugeze kuri iki kiganiro akabibona bwa mbere, mu nzira z'umuziki wamusobanurira ku buryo ahita abibona n'ingizi. Guhuza na Chameleone baba bafite mama ibintu bya dance ku buryo nyine biba birenze nk'umustar step by step. Nta step man, ntago ari uvuga ngo nukurira gutya ngo bizagura gutya. None se reka ngubaze, sitiri mu gihugu cy'u Rwanda nkanjye iyo nshaka guhura nawe ndaguhamagara cyangwa nkakwandikira. Yego, nabo rero bafite izo platform ushobora kubandikiraho to, mugaciringa ukababwira ni aya ngaya n'ubundi mugaciringa ibiciro mugakorana. Ibintu bisanzwe se. Abantu bavuze bati ni wowe wafungishije Tayikundi Ndahiro, byaba ari byo? Muhora iki? Bayasobanurira abantu niba ari wowe cyangwa niba atari wowe, niba ari byo cyangwa atari byo. Tayikuni ewana ahari arabizi ndarengana ewe naga ari nge. Meze ninge wamufungishije gute? Nyine niko abantu bari kuvuga, ni na hari umuntu wabinyongoreye. Nanjye bakanumvishe hari umuntu uvuze ngo yibye telefone ngo yibye baramufunga. Ese ubwo iribye nabyo tubigendera Tayikuni n'umuntu wo kwiba telefone. Yewe hari aka video ke nabonye basa nkaho bari kurwana, bari kumukurura amapantaro nyine ababonsa to, nyine nk'ijisho bari kubarwanya. Ariko rero amutipe nawe akamuhagurukira hari banza yakoze ibifuti bya nta kigenda, gusa ngenda arengana naho nigera igeze murira naho. Video ngo niwe wayifasha ariko ira video se bari kumbeshyira naga ari nje mani. Bari kumbeshyira nayo nayibonye icaracara gutyo, atagira umuntu uza kungurukana ngo ninge bamutaye ibishanga. Kare video naga ari nje wayifasha, ariko ikigaragara cyo nuko umukobori yari yarisomye kandi yari ari kwiyenza byatari. Ko nabonye se ari kubyina nyuma haza kubona bari kumuterura cyane. Nyine urumva we yashatse kuzanamo ibintu, nakwita ngo bitagize gute se, bidahura. Urumva kuzana niba ari umu influencer gushaka kuzana ibintu by'inoza ku bari mu kazi kabo nyine by'ubustari, ku bantu bari mu kazi kabo kandi bitabareba. Ndumva neza nyine atari akantu ka bari sawa. Niyo mpamvu rero bamwigije yo muri ubwo buryo nyine yagendaga yarari kubivangavanga. Tumaze iminsi tubona abastari bagiye batandukanye, yaba influencer cyangwa n'abanyamakuru ndetse n'abahanzi bakomeje kugenda bafungwa. Ni ikihe kintu ubona kiri guteza ifungwa ry'aba bantu? Ni ukurenga umurongo, ni ukurenga umurongo w'amategeko, niko navuga. Ntabwo ari gukurikiza amategeko y'igihugu. Nicyo cyonyine kiri gutuma babamanika. Jihad ubusa ari kunira n'umunwa yari afite. Se dynamic bimeze bite? Dynamic nkawe mwe influencer bakabaye baguha akazi ukaba wicaye mu mwanya wa Jihad. Reka ndarengana. Ndarengana.
arengana hari aho ntabwo amashaka ubundi se ubu ninde uri kwikoraho nyuma ya Jihad Man ari gukoraho witwa Emi Kabaka nabonye atangaho ibiganiro n'abandi ariko nawe ushaka ku-influencinga wababwira uti nanjye ndi tayari kandi ntabwo ndi tayari uzanshaka zamamagare nzamwitaba ariko ntabwo ndiyo kujya gusaba akazi mfite kabisa kandi murabizi mwese bagiye bambwira ngo abagiye bamakazi murabizi ko byananiranye to byarananiranye mbese rero mba niba ntabwo nshobotse ku bigendanye n'akazi ka bino kabisa biragoye iyaba wenda ngakeneye busa ngo nejo nahita mbyuka nkajya mu kazi nabyuka nkajya mu kazi sinabura rwose ahantu bita njya gutwika hanarinze ariko wapi ntabwo ndabikenera cyane ntabwo ndabisabwa ntabwo nabisabwa ubona uri nk'umunyamategeko ubona Tycoon Ndahiro biri bugende bite muri uko gufungwa kwe kariya baragafungura ka Tycoon bamwe bari bugafungure nuko nta bya birenze hari ababa bari kukikiza nyine baba bari kugakora mu nzira bakava n'ubugambo mu nzira bagende be bagatsimbya ibintu bive mu nzira birangire nuko gatsimba bari bukarekure ndumva nta cyaha cya danje yakoze nyine uretse gutera akaduruvayi kandi gutera akaduruvayi ndumva atari icyaha cya danje cyatuma umuntu umuhezamo hariya hirya wapi buriya baragenda bamwicaze mwamukosore bamugorere nk'iminsi 2-3 bamwogoshe buriya budirede araza yisubiyeho ndatekereza nta cyaha cya danje yakoze Tycoon ntacyo kabisa ndabishyize urabeshya nese bagufunga baguhora ubusa nyine ni twa tuntu nawe ngubu nawe ushobora kugenda hariya ku muhanda ugasanga uri gutera akajagari bakaba bagiye kugutsimba imihanda akajagari njya ntera nyine ibyo mubwira buriya Tycoon yateye akajagari nicyo cyatumye nyine gusinda mu ruhame icyo ni icyaha gusinda mu ruhame urabizi ko ari icyaha rero icyo gihe bibaye ubona wasinze aba ari icyaha gusinda ubundi igipimo cyo gusinda ni ikihe kuri wowe Imana nyine urumva iyo byageze n'ubu ngubu bashobora kukureba bakabona ntiwasinze ariko wasinze ariko iyo wasinze noneho mu ruhame biba ari icyaha buriya nyine umusinzi agaragara ati ni wa wundi ugenda ugwa se n'uwayinyweye nyine ikamurenga ariko ntibigaragare nawe ari umusinzi banagupimye hari utwuma abapolisi bagira turiya n'utwo abatwara imodoka njye nta modoka ngira nyine ariko n'ubundi uteje rwa serera bakagupima bagasanga wasinze icyo bari icyaha ntabwo mbizi ubwo wabona nawe ari icyo ari kuzira nyine gutera akaduruvayo urumva n'ubundi yateje akaduruvayo kandi wenda yari yanasinze yanyweye ibiyobyabwenge dore ko aba influencer musigaye munywanga ibiyobyabwenge bande wewe uri iki njyewe ndi umuhosta abo nta mugani wakanyombya ngo abo niko ibyo bintu ukuntu rero biba bimeze biranyobwa ariko ababinywa sinzi njye ntabyo nywa ntabwo mbizi akabinywa barabinywa nta n'utabinywa ibiyobyabwenge ntabwo ari influencer gusa mu madini urabizi ko Patrick basigaye babinywa bariya ni ba Patrick ndi bari abaririmbyi ubushize twaganiraga basigaye babinywa nabo muri mu churches Patrick Nganzo banywa ibiburi banywa ibiyoga banywa ibitindagasani byose bibaho babisanya na bari abakoboyi bandi b'i Kigali ariko ngo Patrick Nganzo ngo mufitanye amakimbirane atashobora kurangira kare oye nta makimbirane yandi mfitaho ninjye uyamufiteho kubera urumogi nyine asigaye amarwinshi Patrick mwari mwahura ntago namuha umwanya wanjye mara nyine wari waca nko mu nzira mugahahura cyane rwose naramubona kenshi mwari mwaganira wapi none kubera iki wakoze ikiganiro ukamwibasira nuko mani uziko kira kiganiro se cyari gikwiye ni gute umuntu yari umugabo akababaye ndeke kubisubiramo ubishyira bisubiramo ntabwo mbisubira ni gute yari umugabo akababaye wongera umbarize uriya mugabo cyangwa uriya mujene ibintu yavuze yabisubiramo uwuhise nyine Patrick Nganzo ye yambwiye ati genda urebe uriya mujene umumbarize n'ibintu yavuze yabisubiramo uretse no kubisubira niyo naceceka gusa niyo naceceka agahagarara akabaza ubwo yakwisubiza ntago nakurirwa musubiza Patrick Nganzo ni umuntu munini ni munini ariko ni munini mu bibi gusa ntago akiri mwiza mani ni munini mu bibi ntago akiri munini mu byiza yabaye munini mu byiza bivamo birarangira tu ngo bari kubiba munini mu bibi ari kugenda bivangavanga kabisa hagati y'impande zombi The Ben ndetse na Bruce Melody ni uruhe ruhande uhagazeho
buriya mwana tujye tubyemera, umuntu mukuru aba ari mukuru bro, ni ukuri. Nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi tu. Melody ni umuhanzi mwiza nemera pe, ariko uko yagira kose ni mukuru pe, ahagarariye igihugu, ni umuhanzi mukuru mu gihugu nkuko na The Ben ari uko, ariko The Ben ni mukuru we byonyine. Ndumva ako konyine kuba ari mukuru we, ari mu myaka, ari mu muziki, byanga bikunde ni mukuru kuri ku mpande zose turi mukuru. Ninde 001? Mani biriya bya 001 ni imibare bo bikireye tu. Ibyo bya 001 ariko nyine hari impande ebyiri zinabihanganiye. Ni The Ben nyine. The Ben niwe 001. Abafana ntabwo bari gutera amabuye ko ushobora kuba wabereye. Aba bafana se barangaburira cyangwa The Ben arabagabura cya Melody? Ariko hano ntabwo turi kureba ko baba bakugaburira, ahubwo turi kureba ubw'influencer bwawe, ubwenge buriho. Niba koko reka bibasubize nari. The Ben ni umuhanzi mukuru, Melody ni umuhanzi mukuru. Mu bukuru bwabo hari umukuru kurutundi. Umukuru kurutundi rero navuze ngo habe mu myaka The Ben aruta Melody, habe mu muziki aruta Melody. Ubwo ni mu bikorwa aruta Melody. Ni mukuru nyine, ni mukuru kuri Melody tu. Si ibintu byumvikana se kari ni nako kuri. Ubu narinde wundi ushobora kuzakora ibintu nk'ibyo The Ben yakoze. The Ben rero yaje muri noza nziza, muri generation nziza. Sibyo ko nyine mu Rwanda si byana ntibihari birenze. Yaje mu bikubita kakahava. Kabyande bino bya Kevin Kade, bya Chris Easy, bya Yampano, bya Dora, bira byose ni ibigome. Byo noneho bije nabi. Kubita hit imwe pa, kubita ebyiri pa. Sasa bameze neza se? Ariko Chris Easy ntabwo bigeze bamuha umwanya ngo na performing. Simbi. Byatewe n'iki? Abona nawe hari ukuntu badahoza neza. Byatewe n'urwango. Abona ntago ari urwango, buriya ni impamvu ze tu. Ushobora gusanga ari impamvu ze bwite. Ntabwo bavuga ngo ni urwango cyane n'iki, kuko Chris Easy nta matiku menshi ajyamo, nawe urabizi. Chris Easy ni umuntu uba wipoye, tumubona yikubitiye hit hanze, tukongera yikubitiye hit hanze, tukamubona ya directinze iki video runaka. Nizo yiberamo rwose. Ari beef muzimo se? Nta beef muziho, ariko kuba atagaragaye mu gitaramo nka kiri yari umuhanzi wagerageje gukora. Batagaragayemo ni benshi tu. Nk'abahe batagaragayemo benshi bakoze. Man. So Dani Nanone twababonye. Dani Nanone ntawe nabonye. Yarakoze nese urabizi. Yakoze indirimbo zingaho mu mwaka ushize? Afisha. Zirenze ebyiri. N'ubundi ubwo buri ebyiri se zonyine, ntabwo yakoze hit ziri munsi yenye Dani. Ntabwo yigeze akora hit ziri munsi yenye. Kandi ukuri nawe urakuzi. Ntabwo Dani yigeze akora hit nyine zimbwire, umbwire iyi, umbwire niyi. Hari yitwa Amanota. Seyo? Yego. Hari ugamanota tugereranyije yakozemo ebyiri. Uretse gato n'amanota, reka nziririmbe nanjye nawe. Yakozemo ebyiri. Ese amanota niri yafitanye na Chris. Oya ni kera cyane. 2023. Ni na kane bro. Ni na kane. Nibwo ari kuba kubite inshuro yabo bagurukanye. Gira ikintu usaba abakunzi ba Novo Empire. Yo abakunzi ba Novo Empire. No kuri barebana nyine ni channel iri kugerageza uko ishoboye. Update ibintu byose iragerageza kubikorera ku gihe tu. Icyo nasaba abakunzi bawe ni bakore subscribe, bakande subscribe kugira ngo banayiteza imbere mwana, si byo se? Nibateza imbere Novo Empire bakora subscribe, bakanda subscribe, basharinga, batanga udukomenti dushobora no kwifasha kuzamuka, gukosora se. Ati mbere burya dusana kureba ibiganiro byacu, kubisharinga no gukora za subscribe, burya zibari nziza bituma channel yaguka cyane. Gira n'ikintu usaba aba international hamwe. Nubundi ni icyo, nubundi nuko ugomeza kudusupportinga, bagakanda sub, bagakanda turayike mu gihe biri ngombwa, kandi na dislike bakayikanda. Mu gihe babona ko ibintu atari sawa, bagasiga naga comment munsi bakavuga ati ibi nibi naga ari fresh. Uburyo umuntu mwiza no kubwira no kunenga kandi ushima kanenga tu. Kabyandika muri comment bari sawa cyane, butuma umuntu akosora cyangwa akomereza mu byo yararimo.
ubu ari ibyo ngibyo nabasaba abakunzi b'izo mpande zose habe kuri gukana amasubscribe kugira ngo tujye dushwanyaguza tuhabe umunsi ku wundi rwose nta nkomyi. Yego inshuti bakunzi bacu rero naha dusoreje ikiganiro cyacu, twizere ko cyababereye cyiza, nta kintu twakoze tugamije kubabangamira, icyababangamira twakibore ntabwo twagikora. Reka tubabwire ngo umwaka mushya muhire, intego mwihaye umwaka uzarangire nazo mwazigezeho zigezweho. buriya ku isi ushobora kuba ubabaye ariko ejo ukaba wishimye, niko isi bimeze. Nanjye rero reka mbabwire nti cawu cawu nakagaruka na Risoyinka.